iki gipangu ndagikomaze kabisa. Iki ngomba kugikuramo umugeni mu masaa 8 izuba riva abantu bose babireba. Ariko se muhungu wenda sinzi niba no kwiganirira ariko se uransabura gukunda umukobwa nkanjye w'ikimuga ngo nzakumarira iki? Bisinda kwemera byisi. Noneho ntabwo uzi ukuntu ngiye gukunda. Cyane se. Uri kubibona. Ese ubwandu wanjye ko bugereho. Bisoze nyine nawe umusaza sikemeze so mu mugabo ushaka. Bitoroshye. Urashaka iki hano? Uri umusazi uri iki? Ubundi hano uje gukora iki? Basi mbabaro yambare wenda uyigumane. Ninde yakubwiye ko nyene impete yawe? Ariko ndagukunda. Urankunda se kuva ryari? Basi kirijyane mu nzu. Ngo yinjyanire mu nzu basi. Yinjyanire mu nzu mu cyumba cya. Ninde yakubwiye ko nkundana n'abasazi bose babonetse hano? Wakambaye umusazi kuko n'ukuntu akujije ko ngukunda imyaka 2 yose. Oya. Shiri ngwino ndebere hano umusazi wane. Ndeba nawe. Uko naje kuyambukira umukunzi mpeta none rero nari marankoze. Neza n'urutoki hano mpeta kwandika kuzinasima. Agusuku kuri nini umusore mugenzi wanjye aranyitambika kuko niyibire ko sinzi nanjye haturutse ubundi nkawe uranyaka nanjye ntabwo njya korana n'abasazi bose Ntabwo tukagira baragutema so bimeze. Bite kadogo. Waruzanye ya mari. Yezana kure. Kadogo reka icyo mbemerera mu nza. Ino no wayikuye hera. Sureba kadogo ibi nibyo rwose byunzanira no mari. Kanguha amafaranga ubundi ugende. Imari ni nziza cyane. Nimukagira ahandi mujyana. Mujye muyinzanira akira sha ugende ugura amandazi. Ubundi urye umere neza. Sibyo? Urukundo rwanjye nawe nanarupfira mwana nukuri pe. Sura kuntu ngenze naragukunze. Sura kuntu ngenze naragukunze. Wow. Iyi ni impeta. Wazigwa n'amatungo yanjye wamazeho. Charasi. Uranzi ngewe. Fande nago hose. Uranzi. Abo muzi ko Imana. Genda ari Kugwire. Ubibona. Yego. Basi mubwire ko nkunda nigendera amahoro. Genda. Kugwire sha. Ni cyumo musa. Basi mbabari ibyo none nigendera iby'amahoro. Taragenda se. Taragenda. Aba mutu. Mwaje se gakora uraho. Muzanye ikiwe. Nge nazanye inkwi nzana na voka nzana n'ibijumba. Turebe utuntu bazanye se bava. Bazanye ibishyimbo. Twari turi guhunga baratugukanye. Birukansa bazanye cyamuzanye n'udushyimbo twiza. Udushyimbo twiza. Kuvuga no gutaruka nyine. Ubwo mperutse ahangahe wanyu nagusuye. Sinagusuye se? Baransiye. Twari twicaye turimo tuganira. Numva barakomanze cyane. Nyine uriya muntu wakomanze ubushize yitwaga Kote n'uwo muri izi quartier zacu. Akomanga warasohotse. Igero ubwo ntabaza ariko nsohotse nabonye musa naho muzira. Kuba tuziranye turaziranye
uriya mwana yabaga ahangaha yahirira inka yava ko ahira nkamuhereza wenda nk'ibiryo akabona ndi kumusekera wenda yabifashe sinkuzi. Okay. Wamuganiza gato agahita. None siko nabonye afite impeta. Isi impeta iby'abasazi urabiyobewe. Uriya nabuze naho yanayitoraguye ubundi siriya ni impeta yo kuzanira umuntu. Bizi singiye naratungo. Kuko nanjye wabonye ko ndi seriye mtamukunda uri seriye shashere uri seriye cyane ukuri. Urakoze cyane. Ubonye ko nahise mukoza amakana. Ese burana nubwo azongera gute? Oya ntago ashobora kongera. Banyemerera urukundo. Urukundo warweme. Baba we. Urakoze. Reka nkobe. Yo. Mute. Nzagukunda. Nzakujyana i Kigali. Ujye uhumva. Dore ni hakurya iyo reba. Kandi ko ibiti birebire. Reba impande ya kiriya giti gifite utuntu tureture gutya. Hakurya iyo ngiyo. Nzazana imodoka parike hariya. Imodoka. Nkujyane. None uzi ko uzakomeza kuba muri iyi mibu. dushaka ukuntu nako weho kambigushyireho kuko ni wowe uzi guhumba ni mwebwe mujya mujya kwiba shaka ukuntu uriya muhungu ni umukire umurenze cyane n'umukire byo shaka ukuntu tumukuraho amafaranga umenye ko nta n'umunyu dufite tugende tubimubwire nako tubibanze tubibwire Mutesi wenda niwe wabyemera uziko ari byo kira amasaha rero yacitse kandi bisaba kugira ngo nyuma y'isaha n'igice mengeze ku kazi ndagusuye kandi nzabona nagusuye uzagaruka nzobe umura nzakubwira siko bimeze sana kibazo Chere bye sawa Papa bamukatiye imyaka ingahe shoferi? Bamukatiye imyaka 10 cyane imaze umunsi wa 5. Iyi myaka 5 yose mwimaze mwenyine hano muri iyi nzu. Cyane rwose. Nta wundi muntu mugira uza kubaraza. Aba nibo bantunze. Abana uraho nawe. Bameze nk'abana bimuvuye. gushakisha ibyo twari None se umuntu mvuye gushakishiriza? aho hose nyine Uteko nta munyu dufite. Namunye mufite. None se bana bamama kuko nabyenda tukumunsi ko nta mafaranga agira. Mwese ntabwo kuri ya butike duturanye ntabwo ngora ukuntu mugenda ngo mucukure umukure itafari mu rukundo mwabiba ko niko nabahari. Ya nubise ngo bagize ngo bagiye gutabara. byibutse na kawunga nayo Mugarukira. Ntabwo se yasikariye cyakegeye wa muntu yadufashije. reka nayo Igitunguru cyaraye gishize Yeah. ijoro. Byose se? byose byashize Noneho turagenda. Umba, mwe muretse ndebe ko hano hari udufaranga nagendanye. Erega hafi hari ibisambo nyagendanye yose bayanyaka. Ego ugasanga n'akamodoka kanjye baragatwaye. Reka ndebe ko hari uko nabagenza. Mwakira aka kanote umunyu gura ngahe? Munyu turagura igitano. Okay, igitano. Akira ukuremo n'ibiriti bibiri. Ubwo murangarurira 300. Ibi bintu byose Murangarurira amafaranga 300. ikoje. Aya mafaranga arya ngo bayita ngo dore ubona abantu we ndera hariho abazungu. murebe we Dore abazungu batwaye isi modoka. Garukiraho. Ahubwo ngo niyo matoya muyo mfite. Ego ba. Tene yandi. Iduka rirapakiye. Watweretse. Aya ntabwo njya nyagenda. Batazayanyiba. Bana yanyikira hereka. Reba ibihuru byose mananyuzemo. We, niga amafaranga we. Mwibuka kungarurira 300. Turarya neza. Kandi n'amavuta ari. oya ntabwo tukugarurira uzi ibintu byinshi dukeneye Baba we. Ko numvaga mwari bungarurire 300. Ubwo se kawunga yashize amavuta yashize n'umunyu nawe hari n'ibibiri Nta kibazo. Mureko. kibazo kandeba agafuka mite ngenda kubizana kugasanga sawa nta kibazo musigare muganira kongeye kwari. Muhire. Reka Reka akazi kaba karusha. ubundi uhawe ibite byawe.
ibintu wakoze ejo bundi urabyibuka cyangwa ntabyibuka? ndabyibuka rwose mabuja ntabwo nabyibagiwe. Nese Gakote wamukinguriye bigenze gute? Mabuja ndabyemera ko nabikoze ariko nabonye ukuntu yari ameze yaje Gakote yari ameze ate se nyine? yaje apfukama kuri porotayi gutya afite n'impeta mu ntoki. Impeta se ubu nka Gakote w'umusazi impeta aba yatoraguye hariya mu myanda n'ibiki byose nijye yarazaniye impeta nkawe uramuyoboye ko ari umusazi Gakote? Rwose mabuja ntabwo nari nkibyibuka rwose mumbabarire. Ese wari uyoboye ko ufite umushyitsi? Munyituraho mu nzu nari mbizi ariko rwose mabuja mumbabarire ntabwo bizongera. oya biriya bintu ntabwo ari byo kandi ntuzabyongere. Mabuja mbabarire ntunyirukane rwose ntabwo bizongera. ngakurura hano bino birahuri Yakoze ariko nizere ko mumbabarire. ntuzongere ujye umenya ikinyabupfura. ino muri aka gace Gakote kirasa cya kigoryi iranye na yimbwa dusangira umugore sha iramutse intanze kumbona yanyica kandi nyitsimbe mwereke. iki kigoryi shaho cyarambabaje kiranuka kandi gikorera ubugome n'ubure nanjye kintanze cyankubita ngiye kugukubita ku buryo ubutaha utazaza gusaba umugeni mu murenge w'iwacu. umva wanyana yibwawe to uzabibona. umva njyewe urashwana nanjye mugeni ahangaha uzajya guteta mu murenge w'iwanyu uzajya gutereta mu kagari k'iwanyu wambwa binatu uzabirongorera. wantwara iki ngaho ngwino si ngwino nawe urimbwa sha. ubona muhe tuzikambunyira utugudi shakuti nari tuzahura sha tuzahura nkwereke kabisa. Gakote ndashaka kuzasigara inanga ari njye musore mwiza w'ikiboga ruhaba akunda abanzi banjye bose Imana yabangabije umunsi nawe ngukubite. Ese noneho twapfuye iki Gakote? oya nawe ngukubite ubibona. nagukoreye umuti kuri sister uramba hari ankura. Akusundi wakigoryi we nk'iyo nza kunje kwiyambika umugore impeta nkasanga uritambika ukanandeka nk'inzu ubizi ko ari none se ni ikihe kibi nagukoreye ntabwo nagukinguriye? ko wari ubizi ko ari mundi mugabo kutambwiye ngo nisubire wakiri kari no wanjye mutipe wa nose wari kugira ngo mbigenze kandi usanga ubwire muhira ngiye twatubanye neza ariko njye utanyunzana ibintu by'ubugoryi. Gakote rwose wigira ikibazo pe ngo wasanga ari uramu sister nyine yahise abateranya n'uramu tipundi bari bari kumwe. Njyewe uretse uriya muntu ibyo wajara ubundi njye urabizi ko muri no karitsiye ari njye muntu ufatika uhaba. Ndabizi ibyo ngibyo urabizi nta nubwo ari byo njye inama nawe. ndabizi tu njyewe umva akunda kankubwire muhira ubundi mbona ute mbona nyine nk'umuntu w'iniga hano karitsiye nyine eturapuzi kari wowe mustar ukazi sinjye muntu urya ngahaga njye n'abasore bafite imyaka 20 cyane. none se kututanyitwaraho neza amana. Gakote reka niba byaranakubabaje umbabarire nanjye nanze kugira ngo mabuja atabibona ukundi kuntu. Burarega iyo ndi gukora akazi mba ngira ngo nitwararika arebe ko nanjye nabona umugabo. None buriya Sara wanjye ndamukunda kandi nzamwegukana kandi iriya meta nubwo bayijugunye njye nzamuzanira indi kandi nzayimwambika. Uriya musore yaranayijugunye uzi ko numvaga inzugi ngo pa yamaye wambwa uzi ukuntu nakubitiwe hari uzi nkina ari shawa boss nawe kuza nkareba ariko kubera mba ndi mu kazi ariko mu gikari ndamutse nje banyira ariko nanjye cya gihungu sha ndagikubise mukubise cyane ko numva arakirwara icyumweru ku izina ry'Imana. Uramungara niyemera njye nabonye uramutipa niyemera man. Turi kumwe ariko uramudebo usajye mubwira ko mukunda man. Turi kumwe man nzajya mubwira kandi ku izina ry'Imana ngiye mukunda rwo gusara kabisa. Fresh. Kandi burana nshyiramo nakano burangiye si ngwari inzoga za desi. Cyane man. Burangiye nago nayabura. Kadundu bwonko waduka. Wa nakudondereza ubwonko neza mwabutumbagize. Sara turahuye. Sengufashe. Ase wigiraga kuri ubona ko tutazahura.